Koperative Ubumwe n'Imbaraga Musanze, ku bufatanye na Pay Presentation, kugira ngo filime ngizi z'ubwenge zibagereho. Iyo yes, alright. 2025 dutangira twiragiza Imana. Niba uzi gukunda Pay Presentation, nicyo gihe ngo usenge. Imana irazireba, ibyo unyuramo byose Imana irabireba. Ndetse iyo uryamye, ndetse iyo uryamye usinziriye irakureba, kuko Imana itagishwa ikintu na kimwe. Kuko ijisho ryayo, ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba. Ah, inzira zawe, inzira zawe zose Imana irazireba, ibyo unyuramo byose Imana irabireba, ndetse iyo uryamye usinziriye irakureba, kuko Imana itagishwa ikintu na kimwe. Kuko ijisho ryayo, ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba. Ibikugoye, ibikuruhije, ikoreze Uwiteka Imana yawe, irabishoboye. Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba. Oh, ibikugoye, ibikugoye, ibikuruhije, ikoreze Uwiteka Imana yawe, irabishoboye. Ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kurebaho, nawe Imana irareba. Short time, haleluya. Banyamuryango ba Koperative Ubumwe n'Imbaraga Musanze ndetse n'ubuyobozi bwanyu, nimusenge. Amagiyo mu ishyamba, imugira umwami, imugira umwami ategeka igihugu cyose. Yaboneka, yabonekaga nk'ugayitse, Kwende basi. Mbese ariko Imana burya ntireba, kuko ijisho ryayo, ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba. Oh, itegereje, itegereje Dawidi wabaga iyo mu ishyamba, imugira umwami ategeka igihugu kandi cyose. Yaboneka, yabonekaga nk'ugayitse muri bene se, ariko Imana burya ntireba, Oh, ijisho ryayo, ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba. Yenye vinakushinda, Yenye vinakushinda, yenye vinakuchosha, mwambie Mungu wako aliye hai anaweza yote. Jicho lake Mungu linaangalia kwenye binadamu, hawezi kuona kunapo Mungu anapaona. Yenye vinakushinda, Yenye vinakushinda, yenye vinakuchosha, mwambie Mungu wako aliye hai anaweza yote. Jicho lake Mungu linaangalia kwenye binadamu, hawezi kuona kunapo Mungu anapaona. Kuno niba uzi gukunda Pay Presentation, 2025 ugomba gusenga. Presidente Jonita n'abanyamuryango bawe bose, nta kure mutagera Imana itabakura. Ntakure wagera itagukunda, Nta buzima wabamo. nta buzima wabamo itaguhindurira. Nta kure wagera, nta kure wagera, nta kure wagera, itagukura, nta buzima nta buzima wabamo, wabamo, Imana ikaguhindurira. Nta kure wagera itagukura, nta buzima wabamo itaguhindurira. Ijisho ryayo, ijisho ryayo rireba kure umwana w'umuntu atabasha kureba, nawe Imana irareba. Oh, jisho la Jicho lake Mungu linaangalia penye binadamu hawezi kuona kunapo Mungu anapaona. Ah, usiogope. Jicho lake Mungu linaangalia penye binadamu hawezi kuona kunapo Mungu anapaona. Haleluya. इस शहर को होगा जुर्माना। Koperative Ubumwe n'Imbaraga Musanze, ku bufatanye na Fox Star Studios ndetse na Fay Presentation, kugira ngo filime ngizi z'ubwenge zibagereho. Ndabizi abenshi guserebura aho mwahise muserebura 2025. Niba ukunda Fay Presentation, ni musenge kwereka sasa uko dutangiye. Dutangiriye London mu gihugu cy'Ubwongereza. Filime z'ubwenge zitangira gake, mudasobwa mugasobanuye mbari amayoberane nayo. Dore imodoka dutangiranye nazo, zimwe nziza, zimwe zigezweho to kwereka. Sasa mu modoka hari umusirikari wavuyemo, umusirikari uriya ubanza ari Umuhinde. Colonel Nanda. Koroneli Nanda. Jai Hind. Ubuhinde burakabaho. MI6. Uyu ni Richard Parker, akorera MI6. You have a gift for my country. Mwavuze yuko ari imbano ikomeye cyane mufitiye igihugu cyacu cy'Ubuhinde. Umva amagambo y'umusirikari sasa ageze mu Bwongereza. Indeed. Yego, niko bimeze, hari imbano ikomeye cyane dufitiye igihugu cyanyu cy'Ubuhinde. Please come. Ndakwinginze ngwino, komeza imbere. Umusirikare akomeza imbere. Heathrow Airport. Uwafashwe yafashwe ute? Umva amagambo sasa y'umusirikari, arimo arabaza abayobozi asanze mu Bwongereza ati: "Uwafashwe yafashwe ute?" Yafatiwe ku kibuga cy'indege. Fake document. Yari afite ibyangombwa bitemewe n'amategeko. Zafar. Uwo mugabo mwafashe bamwita Omari Zafari. India का most Ni umunyabyaha ukomeye cyane uri gushakishwa n'igihugu cyacu cy'Ubuhinde. जैसे हम कई Tumaze imyaka myinshi tumushakisha. Ubundi turimo turibaza ni iki yakoraga hano i London mu gihugu cy'Ubwongereza. Russian coast पे कोई private आए Urabizi, hari ubutaka bwihariye Island. buri ku nkengero z'igihugu cy'Uburusiya, cyangwa se ku mwaro w'igihugu cy'Uburusiya. सुना है उसे खरीदने आए। Dufite amakuru y'uko uyu mugabo Omari Zafari yari yaje kugura ubwo butaka. Ni umugabo ukomeye cyane ngo w'umunyabyaha uri gushakishwa n'igihugu cy'Ubuhinde, bamwise Omari Zafari. हाँ माँ। Yego mama. Umusore sasa akiri hano, mama we aramuhamagara, ni umusirikare. Vire, ni mwana wanje. हाँ जी माँ। Yego mama, ndakumva. पहुंच गए? Wagezeyo? मैं करता हूँ आपको थोड़ी देर। Ndaza kuguhamagara mu mwanya mama. सब ठीक है ना? Ibintu byose bimeze neza? Yeah. Yego. All okay. Byose bimeze neza mama. Disi mama w'umusore aba yahangayitse. Sweater पहना? None se wambaye umupira ukurinda imbeho? हाँ माँ। Yego mama. Sweater pena. Umupira undinda imbeho ndawambaye, ntugire ikibazo. नहीं पहना होगा। Ndabizi neza yuko utawambaye mwana wanjye, uri kumbesha. आपको कैसे पता नहीं पहना है? Mama, umenye ute ko ndambaye umupira undinda imbeho? Gute ubimenye? दोनों की ऐसी कौन सी बात Wowe n'umuvandimwe wawe ndabazi. है जो मुझे नहीं पता? Nzi imyitwarire yanyu. अच्छा सुन, जय कह रहा था Manzi unyumve neza, umuvandimwe wawe Jay yari yambwiye ako kanya umusore. करता हूँ थोड़ी देर में। Mama, ndaza kuguhamagara mu mwanya. Ahita akupa mama we, nda mwanya wo guta, ari gukorera igihugu. Iyo bigeze ku gihugu nakuka kanyuma baragakoresha. Dore umwana agarakomeza imbere, bamwise Koroneli Nanda. Ahantu aje hararinzwe, ni mu Bwongereza, hararinzwe. Good luck, thanks. Sawa, ugira amahirwe masa, urakoze cyane. Umusore bamwegeza imbere, bagiye kumuhuza n'umugabo ukomeye cyane bamufatiye mu Bwongereza, ngo umugabo bamwise Omari Zafari, arimo arashakishwa n'igihugu cy'Ubuhinde. Hey! Umusore akomeza imbere, Koroneli Nanda ni umusirikari. Kumbe dore uwafashwe mbaba Streets and there's diyama ya Kohinoor ni yacu. Kumbe sasa uwafashwe arimo arareba amakuru. Increasing pressure to get the Turagira ngo mukore ibishoboka byose mutugarurire diyama yacu ikomeye cyane, ifite agaciro gakomeye. Diyama bayise Kohinoor, ni amakuru umugabo ari kwitegereza. Kohinoor back to England. Diyama ya Kohinoor ni iyacu. Umusirikare akomeza imbere, baramufungurira, ntibyatinze. Hey! Welcome, Colonel Nanda. Urakaza neza Koroneli Nanda. Ikigabo kiramuzi sasa. बड़ी शिद्दत से आप हमें Umaze imyaka myinshi uri kunshakisha. के salute. Nagahagurutse nkaguterera isari. हाथ में Ariko nk'uko uri kubibona, mfite pizza mu biganza byanjye, ntabwo byashoboka yuko naguha umukono cyangwa se ngo nguyambire. थोड़ा सा थका। Ndetse n'ikindi kirenze, urabona yuko nsa n'unaniwe uyu munsi, ndananiwe. Would you like a slice? Urifuza kurya kuri iyi pizza? Oya, umusirikari arahakana. तुम खाओ। Wowe ukomeza urye. Hey! एक बार तिहार पहुंच गए Nuramuka ugeze muri Tihari, फांसी के दिन में। Uzongera kwifuza kurya pizza umunsi wawe wo kwicwa wageze. Hey! आखिरी ख्वाहिश। Icyo nicyo cyifuzo cya nyuma uzasaba ubuyobozi bw'Ubuhinde. Umunsi wo kukwica nugera, bazakubwira ngo vuga icyifuzo cyawe cya nyuma. Tuzi neza yuko uzahita uvuga ngo mumbabarire mumbereze pizza. Uzongera kurya pizza umunsi wawe wo kwicwa wageze. वो भी। Ndetse Extra cheese के। uzababwira ngo bagushirireho n'amata, umunsi wo kwicwa wawe wageze. Komeza uyirye, ariko uzongera kuyirya umunsi wo kwicwa wawe wageze. Wake up colonel. Koroneri, byuka. ये तुम्हारा दिल्ली नहीं, Iyi ntabwo ari Delhi, London है। ahubwo menya yuko hano turi London mu Bwongereza. Hey! मुझे एक बात बताओ, Ndagira ngo umbwire ikintu kimwe. अब तक कितने मुजरिमों को Ubundi ni abanyabyaha bangahe mwaba mwarakuye mu gihugu cy'Ubwongereza mukabajana mu Buhinde? Ni bangahe? None. Nta n'umwe. एक भी नहीं। Nta n'umwe mwari mwakura mu Bwongereza ngo mumujane mu Buhinde. Nanjye bisobanuye ko mutagomba kunjyana uko byagenda kose. Koroneri aritegereza. एक नई extradition treaty Aka kanya turi kuvugana, amasezerano arimo arasinwa ku mbande zombi, जिससे किसी देश yaba hagati y'igihugu cy'Ubuhinde ndetse n'Ubwongereza. Turimo turasinya amasezerano, के मुजरिम kandi ayo masezerano avuga yuko बिना appeal mu masaha 72 buri munyabyaha wese uzi ko ari mu Bwongereza akaba ari gushakishwa n'igihugu cy'Ubuhinde, mu masaha 72 araza kuba yashubijwe mu Buhinde. 72 घंटों के अंदर अपने देश Muraza kuba mwasubijwe mu Buhinde, kandi nta nuko jurira कर दिया जाएगा। ngo ujurire ku byaha byawe, oya. बहुत जल्द तुम हिंदुस्तान Vuba bidatinze ugiye kuba uri gusaba imbabazi, रहम की uri gusaba imbabazi mu rukiko rukomeye cyane rw'igihugu cyacu cy'Ubuhinde. सफर। Uranyumva neza, Omari Zafari? और फिर? None biraza kugenda gute? फिर क्या? Biraza kugenda gute? Niko uri kubyibwira hi? ये Reba, public prosecutor, ibyo nzabihereza abashinjacyaha ndetse n'abagenzacyaha, ये जज, ibi mbihereze abacamanza, ये police और ibi mbihereze abapolisi ndetse n'abaminisitiri. देश है तुम्हारा colonel. Igihugu cyanyu gifite inzara, koroneri, umanza unyumve neza. मक्कारों का देश। Ndetse uretse n'ibyo, igihugu cyanyu cyuzuye abayobozi bakunda kurya ruswa kandi biteguye kuba bakwemera ruswa nabahereza. हर कोई कटोरा लेकर भीख Igihugu buri muntu wese aba yiteguye gufata ruswa bitewe n'icyo wamusabye akakigukorera. और तुम्हारे कुछ नेता Yaba abaminisitiri, अपने सफेद चोगे nabo ubwabo bariteguye, के बाजार biteguye kuba bagurisha ubunyangamugayo bwabo Nagnana. ndetse bakagurisha na roho zabo, yewe n'igihugu cyabo cy'Ubuhinde, Neki. bakemera ruswa ngiye kubahereza. Atera intambwe aramwegera. बताओ Ngaho mbwira, koroneri we, कि तुम क्या हो? Wowe uri ku ruhe ruhande? मक्कार Urifuza kurya ruswa nk'abandi bayobozi bose bagize igihugu cy'Ubuhinde, या उनके cyangwa uraza gukomeza kugendera ku mategeko wigira indwari y'igihugu cy'Ubuhinde? तुम हिला Hi! कुत्ता। Rimwe, urwo ni urushi, koroneri muzima, nta mwanya wo guta iyo bigeze ku gihugu waduye. Do umusore uri hano nta mikino afite. Barakwereka sasa, kumbe ku nyubako ako kanya hari abinjiye barasa, hari abinjiye barasa. Turi mu Bwongereza ya filime z'ubwenge zitangiraga kimwicare mutuze. Koroneri arabyumva, koroneri arabyumva aho bari batatswe, aho bari batatswe. Bullets, bullets! Ngo mwari mwarahangayitse we. Ii, nagarutse. Abaje baje bica. Welcome to the Umar Zafar. Urakaza neza mu birori bya Omar Zafari. Bagabo bari hano nta mikino bafite. Gikumwe baraza baramanza bagikuraho, bahita bafungura. Do koroneri ari wenyine. Mbibutse, imbunda yari yayisize. Arahindukira. कोई आखिरी ख्वाहिश? Hari icyifuzo cya nyuma waba ufite? Maybe some Ahari pizza with egg. ushobora gusanga uri kwifuza pizza ndetse n'amata. मगर तुम्हारे पास थी Kubera ko kano kanya nta n'iminota 30 usigaje ku isi, ubuzima bwawe bugiye kurangira. क्योंकि तुम्हारी मौत का काम Igihe cyawe kirasa n'icyakurangiriyeho, wa musore we, ubyumve neza. Koroneri ahita ahindukira. Do देश के लिए लड़ते हैं, उनकी मौत abo bakorera igihugu cyabo down उनकी पहली सांस। bavuga yuko ubuzima bwabo butangiye kubarangiriraho igihe cyose bahumetse imbumeko yabo ya mbere. के साथ शुरू हो जाता है। तूने बहुत लोगों की जानें Ushobora kuba warishe abantu benshi, Omar Zafar, पर इन आंखों में गौर से gusa ndagira ngo umanze witegereze amaso yanjye. तो इनमें मरने का गम, Urabona yuko nta gahinda kari muri aya maso, खौफ, ndetse nta n'ubwoba bwo gutinya urupfu, ubyumve neza. गर्व है। Ahubwo muri aya maso uri kubona harimo ishema ryo gukorera igihugu cyanjye, ubyumve neza, musirikare uri hano. जल्द देसी Vuba bidatinze. तुझे अपनी Uzabona urupfu rwawe imbere y'amaso ameze nk'aya yanjye. Aya maso uyitegereze. Ati vuba bidatinze uzabona urupfu rwawe imbere y'amaso ameze nk'ayanjye. Wumva amagambo y'umusore. Trigger दबाते ही Nawe igihe kigiye kukurangiriraho. तेरा भी countdown शुरू। Ukimara kundasa, 10, umenye ko igihe cyawe nawe gitangiye kukurangiriraho. 10, 9, 9, 8, 8, 0. 0. Bullet! Kigabo gihita kimurasa. Bamwise Omari Zafari. Ako kanya telefone irasona, telefone irasona. Kigabo kivayo kiritegereza, kumbe kugira guca disi uhamagaye ni mama, ahamagaye umwana we. और अपनी माँ से बात करना चाहो। Urifuza kuvugana na mama wawe ukamuvugisha bwa nyuma? Hi! Kigabo telefone kiyinaga hasi. Vireni, bajya mu kaguru. Vireni, mwana wanje, Vireni, byagenze bite? Vireni, umeze neza? Vireni, mama arahamagara. Umusirikare ari hasi, koroneri muzima yo. Hello. Hello. Hello, कोई बोलता नहीं। Vireni, gira icyo uvuga. Bikaba bitangira kunyanyagiza. Vireni yo, Vireni we, umusirikare ari hasi. Iyo haduye agufashe, inyenyeri zawe azitesha agaciro. Bullets! बात कर मुझसे। Vireni, vugana nanjye. Dore umuriro ngo uratangira gusatira umusirikare. Mbibutse, bamurashe mu kaguru ndetse bamurasa no mu nda. Vireni nta kindi yakoze, dore ngarakupa mama we. Filime z'ubwenge zitangira gake. Komi number one, koperative ubumwe n'imbaraga Musanze, filime z'ubwenge zikabageraho. Umusirikare bamutwitse ari muzima. Ibigabo bivayo. Ubikoze ni Omari Zafari, arimo arashakishwa n'igihugu cy'Ubuhinde. Komi number one, mugabo nta kindi yakoze. ये नई treaty के बारे में तूने We wumvishe amasezerano agiye gusinywa hagati y'igihugu cy'Ubuhinde ndetse n'igihugu cya London n'igihugu cy'Ubwongereza? हमारा एक भी आदमी कहीं महफूज नहीं रहेगा Aya masezerano naramuka asinwe, अगर ये treaty abagabo bacu aho baraza kuba baherereye hose muri kino gihugu cy'Ubwongereza ntabwo baraza kuba batekanye. नहीं होगी। Aya masezerano ntabwo agomba gusinwa. पुराना जख्म Urabona iyo igikomere kimaze igihe cyangwa se gishaje, जो अब तक नहीं ariko kikaba kitarakira neza, पता करना होगा। Kugira ngo gikire biba bisaba kongera kugishishura kugira ngo urebe niba cyakira. Umva amagambo y'umugabo. Kohinoor. Kohinuru, yavuze ijambo Kohinuru. Kohinuru ntituzi ngo ni iki. Kohinoor चुराना तो नम Urabizi neza yuko kwiba Kohinuru ari ibintu bitashoboka. करो हमीद। Ndagira ngo mutume bishoboka. मुझे कोहिनूर चाहिए। Kohinuru ndayikeneye. मेरा हिंदुस्तानी होना। Kandi umuntu ugomba kwiba Kohinuru agomba kuba aturuka mu gihugu cy'Ubuhinde. 20 crore की आबादी। Mu bantu bose batuye igihugu cy'Ubuhinde hagomba kuba hari umuntu ushobora gukora aka kazi akaba yakwiba Kohinuru. उसे Ndagira ngo mumushake, mushake uwakwiba Kohinuru. Kohinuru ni iki? Witonda urasobanukirwa, ntibyatinze. Fox Star Studios presents ku bufatanye na Fake Presentation ndetse na koperative ubumwe n'imbaraga Musanze, filime z'ubwenge zikabageraho. Confirmation Amakuru agezweho kano kanya has just been stolen. nuko Kohinuru yibwe, ikibwa mu gihugu cy'Ubwongereza, ahantu hari harinzwe kurusha ahandi aho ariho hose. Gute ibi byashoboka? Ni amakuru agezweho, ni mu gihugu cy'Ubwongereza turi. London के security guard के आंखों Kohinuru yibwe, kandi ahantu Kohinuru yariri muzi neza yuko hari abashinzwe umutekano benshi cyane, ariko ntabwo byatumye umujura atiba Kohinuru. सुरक्षा में सुरंग की Kohinuru tuzi ngo ni iki. MI6 इन बातों को Nubwo bimeze gutya, MI6 ikaba iri kunyomoza aya makuru, ivuga yuko ibi byose ari ibinyoma, Kohinuru yibwe. Kohinoor was missing. लगे। Byaje kumenyekana yuko Kohinuru yibwe. इस जांच के बाद ही शायद कुछ चीजें साफ हों। और अब Abanyamakuru bakomeza kuvuga ibyo bavuga. आपके सामने लाना Muri kano kanya turifuza kubahereza amakuru agezweho cyangwa se tukababwira ngo Kohinuru ni iki. Ni abanyamakuru bizwi neza yuko bwa mbere mu mateka batangira kutuganirira sasa. Tamil Nadu की Kohinuru iri kugaragara yagaragaye mu gihugu cy'Ubuhinde mu gace bise Tamil Nadu. धरती में और जवानी बीती दिल्ली Ati iyi Kohinuru imaze kugaragara. igaragara yagiye yiharirwa n'abami bari bayoboye muri iyo myaka, Rajput, Mughal, harimo umwami bitaga Mugali, Afsharid, Ashifalid और Sikh ndetse n'abandi bagiye batandukanye. ने भारत को Ubwo Abongereza batakaga igihugu cy'Ubuhinde, बनी empress of India. umwamikazi bitaga Victoria yaje gutangazwa nk'umugabekazi w'igihugu cy'Ubuhinde, Bharat के ना चाहते aza kurwanya ibyiyumviro ndetse n'ibyifuzo bya buri umwe. हुए भी अंग्रेज अनमोल Biza kurangira diyama ikomeye cyane Abahinde bakundaga, ariyo bakunda kwita Kohinuru, साथ ayifashe akayohereza mu gihugu cy'Ubwongereza. One ana Kumbe sasa Kohinuru ni diyama ikomeye cyane, diyama yagaragaye bwa mbere muri Tamil Nadu mu gihugu cy'Ubuhinde. Iyo diyama Abongereza bari kwataka igihugu cy'Ubuhinde, baje gufata iyo diyama Khan का हीरो बताया जाए। तो कौन है barayitwara, invisible चोर? Bayihawe n'umwami bitaga Victoria. Mwabibonye, umwamikazi. Kohinoor चोर इन्हें कोई Abanyamakuru nta kindi bari gukora sasa, barimo baribaza uwaba watinyutse akiba Kohinuru, ni diyama ikomeye cyane. Uyu mugabo yaba ari nde? Uyu mujura wakoze ibidashoboka ninde? Sadiq Uyu mugabo turibaza ngo ninde? Nibyo bibazo abanyamakuru bose bari kwibaza. देगा ये तो Umujura ngo yibye Kohinuru. के लोग उस चोर का चेहरा जरूर देखना चाहिए। Isi yose itegereje kumenya uwaba wibye iyi diyama. उड़ा दिया कौन है Ni ibintu byateye urujijo, turimo turibaza uwaba yabikoze ngo ninde. पता नहीं। Basi filime z'ubwenge komi namba 1, Kohinuru bayibye, ni diyama ikomeye cyane, mwamaze kumenya iyo yaturutse. Do gwe ni nani uyu? Kurikira unarebe. Kohinuru bayibye mu gihugu cy'Ubwongereza. Mbibutse twabonye Omar Zafari ari kubwira umugenzi we ngo nakora ibishoboka byose Kohinuru bayibe. Kumbe hano dore umugabo uri hano ni nani huyu? Amazina y'inyakuri bamwita Hrithik Roshan. Ndabona ari ufite Kohinuru we, dore ngiyo diyama. Umusore muto niwe uyifite. Ngiryo izina rya filime Bang Bang. Abari barayisabye reka nyibakorere nyibahereze, dukomeze turye show. Ntibyatinze sasa, reka tugaruke mu gace bise Shimula. Kwereka mu gace bise Shimula hari umukobwa uriyo yo, iyo bageze mu mazi baba beza. Halilini तू नहा रही है? Urimo uroga? आ जाओ। Nyogokuru sohoka. Wiki nyogokuru ndakwinginze sohoka. Ceceka. बचपन से तुझे Nakubonye kuva kera uri umwana mpaka ukuze, narakozaga ngahindura imyenda yawe buri kimwe. Nyogokuru ariko ntabwo ngira umwana. तुझे लगता है ओए Urimo uratekereza iki? साफ कर। Utaza kwibagirwa iyo sabuni iri inyuma y'ugutwi kwawe uyikureho. Manzi unyumve neza mwana wanje, wabimenye? किसी ने कोहिनूर चुरा Hari umuntu wibye Kohinuru ya diyama ikomeye cyane. दीजिए। Ndakwinginze mbereza eswime. Mbega umujura! नौजवान अब Biragoye kubona abasore ngabo muri iyi minsi, abasore nka ba Shoki Kumari, ba Devu Anandi. To meet a man Mba nifuze guhura n'abagabo ngabo bakomeye, के साथ umuntu ushobora kwiba diyama चुरा कर ले akiba n'umutima w'umuntu. चुरा के गया। Mbega uyu yibye inzozi zanjye. Mukecuru araririmba. उसके बाद में जाए। Ndakwinginze niba wakunze uwo mujura, genda uje mu bwogero bwe ariho uririmbira. Ndagusabye nyogokuru. मुझे मेरा towel दीजिए। Mbereza eswima aho ngaho. Nyogokuru agira uca aramanza aramuhereza. We mwese murabizi Kohinuru ni umutungo w'igihugu cy'Ubuhinde. Amakuru arimo aracicikana Kohinuru yibwe. Niyagira umuntu ugarura iradiyama mu gihugu cyacu cy'Ubuhinde, agomba guhabwa icyubahiro nk'uko Barati Latina nawe byagenze. Umukobwa avayo. जिसने भी चुराया है Umuntu wibye iyi diyama Imana imuhe umugisha. Nyogokuru ndabona ugiye gusara. मेरी Wa mwana we, nakifuje yuko nawe wasara nk'uko nasaze. बहुत ही boring Buri gihe uba ubangamiwe ndetse uguma uri wenyine, जबकि सारियां कुछ mu gihe abandi bakobwa bari mu rugero rwawe bafite abahungu bakundana nabo, ariko wowe nta muhungu mukundana. दादी Nyogokuru कोई मिला नहीं अब तक। ntabwo nari nabona umusore dukwiranye. पर तू Uranyumva? क्यों है? Wa mukobwa we, sinzi imyitwarire yawe. तेरी उम्र में Nje ngiri mu kigero cyawe मेरे nari mfite abahungu barenga 30 nakundanaga nabo. Mu yandi magambo, sasa mukecuru yaratendekaga. थी control अच्छा नहीं। Wa mwana we, kwitwararika cyane nabyo si byiza. मैं नहीं पढ़ना दादी। Nyogokuru, ntabwo nshaka ibibazo by'urukundo, ndakwinginze. तुझे क्या पता प्यार क्या Wa mwana we, ntabwo uzi urukundo icyo ari cyo. वो है। Urukundo ni संतरी था igihe cyose wakundanye n'umuntu, Emre umutima wawe ukajya uragenda urasimbuka, में रही wafunga amaso yawe इसे akaza akiba umutima wawe, ugahora umutekerezaho. Nyogokuru arifuza yuko umukobwa disi yagira umukunzi amaze gukura. Batugare muri Prague. Hey! Wicare witonde urasobanukirwa. Ako kanya waje bose waramutse, icara sha. Uyu mugabo twamubonye ari kumwe na Omar Zafari, mubyibuke neza. किसने चुराया? Ninde wayibye? Umva ikibazo sasa yabajije, ninde wayibye? अपने कोहिनूर पे इनाम की बात Nyakubahwa, ukimara gukwirakwiza ijambo Kohinur, we ceceka, vuga gake, komeza umbwire. जब आपने कोहिनूर पे Ukimara kuvuga ijambo ngo Kohinur ngo bayibe, ngo uraza kuyiba, ngo uraza gushyiraho igihembo gikomeye cyane, इस एक आदमी niwe wenyine wasubije. किसके तो? Ninde wasubije? Shoaib. Ni Shawobi. कहा सईद ने उसे भेजा था। Saidi yavuze yuko Saidi ariwe wamwohereje. Wasim उसे जानता है। Wasimu nawe arabizi. भी किया था। Kandi uzi yuko yakoze kano kazi. Pakistan का batting Ntabwo ndi kukubaza bari Abanyapakistan, uranyumva neza? नहीं है। Ndimo ndakubaza uwaba wibye, yibye Kohinuru yaba ari Umuhinde? ऐसा कमाल तो कोई हिंद Nyakubahwa, icyo gitangaza Umuhinde wenyine niwe ushobora kugikora. देशभक्ति जाग रही है। Ndumva utangiye gukunda igihugu cyane, umbabarire nyakubahwa. हीरा India पहुंचते ही वो हमें कांटेक्ट करेगा। Gusa yavuze yuko araza kuduhamagara naramuka ageze mu gihugu cy'Ubuhinde. Wibye diyama yavuze yuko turamuhemba ngahe? $5 million. 5 miliyoni z'idolari niyo mafaranga yifuza, natwe agahita aduhereza Kohinuru, agahita aduhereza diyama. Uyu arabyumva, 5 miliyoni z'idolari ni amafaranga menshi. Sawa, none se tumwishyure mu ntoki? Yego, nta kibazo. Mugende mupakire amafaranga mu kamyo muyamuhereze. Yego nyakubahwa. Bloody fool. We wa kigoryi we. Mauritius में बेनामी account खोल। Ndagira ngo mugende mufungure konte mu gihugu cya Mauritius, cyangwa se mu gace bise Mauritius. हीरा मिलती है उसके नाम transfer कर देना। Naramuka abaye diyama muhite mumuhereza amafaranga. मुंह मत खोलो। Utaza kongera gufungura umunwa ngo uvuge ibindi byinshi. Mugende mufungure konte, muraza kumushyiriraho amafaranga 5 miliyoni. Ntabwo mugomba kumwishyura mu ntoki. Nabahereza diyama namwe muhite mumwohereza amafaranga. Tuve tugaruke hano sasa ku mukobwa wacu. Uyu mukobwa bamwise Halilin, twabonye yuko abana na nyirakuru we. Thank you, Harleen. Wakoze cyane Halilin. Oya, nta kibazo. Thanks for my coffee. Halilin, wakoze kubw'ikawa. You're welcome. You are welcome, urakoze gushimira. Hello, Bank of Shimla. Hello, muravugana n'umukozi guturuka kuri banki ya Shimla. Please. Turakwinginze vugana natwe. Arakupa. Mukobwa muturi hano yo. Hello. Hello. Bank of Shimla. Muravugana n'umukozi guturuka kuri banki ya Shimla. Kumbe uri kuvugana nawe arahagaze, yamusanze kuri office. Sorry. Utwihanganire, ni gute twagufasha? President का Wanyereka inzira yangeza mu biro bya vice president w'iyi banki yanyu? To the right. Uragenda ukate ku buryo. Resign कर चुके हैं। Gusa vice president wacu yareguye. Cabin में कोई नहीं है। Sinzi niba mu biro bye uraza kumusangamo, tuzi neza yuko yeguye. Guturuka uyu munsi vice president araza kuba ahari. कौन है? Ninde uraza kuba ari muri biro ye ko tuzi neza ko yeguye? मैं हूँ ना। Ni njyewe. Karan Saxena. Kalani Saxena. Shimla का youngest vice president. Ni nje young vice president ugiye gutangira gukorera iyi banki yanyu वैसे मैं nyuma yuko uwakoraga yeguye. Ikindi wamenya, मेरे मामा जी का। iyi banki ni iya uncle wanje. Sorry sir. No problem. Oh, urakoze cyane nyakubahwa, twihanganire ndo twari twabamenye. Oya, nta kibazo. None se wambwira izina ryawe mukobwa? Harleen Sahani. Banyita Halalini Sahani. Oh. Married? Waba warashingiwe? Oya. Boyfriend? None se ufite umuhungu mukundana? नहीं। Oya, nawe ndawe. फर्क नहीं पड़ता। Hari ikibazo uramutse ugize umuntu mwatangira gukundana? मेरे cabin में आ जाओ। Niba ubishaka unsange mu biro byanjye, dore ni nje vice president musha. ये discuss करनी है। Dukeneye kubiganiraho, tukaganira ku mari. Strategy. Uburyo twabiganiraho iyihe mari? मैं receptionist हूँ। Urabizi njyewe hano muri banki akazi kanjye ngora kuri reception, nshinzwe kwakira abantu bose batugana. ओहो receptionist ही रहना है। None se urifuza kuzakora kuri reception imyaka yawe yose hi? सही दोस्त बनाना भी finance strategy. Ukeneye kugira inshuti nziza, siko bimeze? अगर किस्मत को बदलना हो Nuramuka wifuza guhindura ibitekerezo byawe nta kibazo, akira ikarita uzambamagare. Sawa, ni vice president musha wa banki ya Shimla, niho umukobwa akora. Umukobwa akora kuri reception. Ntibyatinze yaratashe sasa. क्या ice cream खा रही Ushobora kuba wicaye wenyine uri kurya ice cream आपके friends mu gihe inshuti zawe zasohotse restaurant में क्या zigasohokana n'umukunzi wazo न कर रहे हैं bakaba bari kwishimisha bari gusangira ibya nimugoroba. But you don't worry Gusa ntugire ikibazo because आपकी kubera ko nawe ubuzima bugiye guhinduka. truelove.com Turagira ngo kano kanya urebe uru rubuga bise truelove.com. एक ऐसी site जहां आपकी Uru ni urubuga rutangaje cyane, exciting and urubuga ushobora kuhabona umusore cyangwa se umukobwa mushobora gukundana जिंदगी। Kandi urukundo rwanyu rugakomera. So what are you waiting for? None utegereje iki? On true Nawe iyandikishe kano kanya ku rubuga bise truelove.com. जिंदगी भी उस गोद में पड़ी ice cream Ubuzima bwawe buraza kuryoha nk'iyo ice cream uri kurya bitewe n'umukunzi uraza kubona. Umukobwa arabyumva. Ni urubuga bateretaniraho ukahabona umukunzi, bagwise truelove.com. Friends आज Nshuti, के बाद Miss Sharma Kapadia हमारे बैंक से रिटायर हो nyuma na nyuma y'imyaka 30 agiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Ji Ni umugore uri hano yakoreraga banki, disi ngo ageze mu kiruhuko cy'izabukuru, bagiye kumuhereza pansiyo. Miss Kapadia. Banyita Miss Kapadia. Ubuze ngo iki? मैं Yego, ninjye Miss Kapadia. आपने अभी तक शादी None se ntabwo wigeze ushaka umugabo? Oya. Oh Mbega biratangaje, umugore uri hano disi nyuma y'imyaka 30 ageze mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko ngo ntabwo yigeze ashaka umugabo. Baramuhemba. शादी के लिए टाइम कहाँ से निकालती? Ntabwo yigeze agira umwanya wo kuba yakora ubukwe cyangwa se ngo ashake umugabo. पूरी जिंदगी bank Ubuzima bwe bwose yabumaze akorera iyi banki yacu. Ni abandi bakozi batangiye kumuvugaho sasa, umukobwa Harelini akabyumva. 30 सालों में एक भी दिन छुट्टी नहीं Ndetse nta nubwo yigeze yaka konji muri iyi myaka 30 yose amaze. ना कभी देर से आई Ngo nta nubwo yakererwaga, ariko ngo buri gihe yazaga ku gihe. अकेली ही रही है। None dore ubuzima bwe bwose busigaye agiye kubumara ari single, agiye kubumara wenyine, nta mugabo ndetse nta n'umwana. आगे भी अकेली। Yo, umukobwa Harelini arabyumva. Ntibyatinze umukobwa akigera mu rugo ahita aja kuri rwa rubuga truelove.com. Reka nawe reka nshake umukunzi utazasanga nanjye byanze. Agize guca abona hari abagabo 800 bari ku rubuga bategereje. Hari uwo yarebye bamwita Vicky, afite imyaka 25. Aramanza aramwitegereza, Vicky Kapoor niko bamwise. Aramanza areba itariki bateretaniraho, ariko mana mbyemeze cyangwa Harelini we. Yego nyogoku, ngwino hano. Aramuhamagaye, yari amaze gusetingamo igihe bazahurira bakaganira. Uwo bise Vicky Kapoor agize guca arabyemeza, itariki arayemeje. Byagenze bite? Reba wa mujura wibye diyama. Do umujura disi batangiye kumuvumbura. Uwibye diyama ni diyama ya Kohinoor, yari iri mu gihugu cy'Ubwongereza. Umukobwa nawe Harelini amaze kwemeza igihe azaza guteretanira, azaja guteretanira. तो तुम हो We ni wowe. और आज में वो है जो मैं सोच रहा हूँ। Niba mufite ibyo ndi kwibwira yuko mwaba mufite, तो मैं वो हूँ जो तुम सोच। Mumenye nanjye ko ndi uwo muri gutekereza ko ndi we. Musore uri hano ari sérieux. Abdul आया आपका ऑर्डर लाया। Dore ngibi ibyo mwatumije biri hano, जो हाली inyama ziryoshye, मेरा favourite fish. Ziraryoshye cyane. तुमने order किया? Ibi niwe wabitumije? Oya. We Abdul, यार wibeshe. Number 7. Ibyo ugomba kubitereka ku meza ya 7. Kwibesha bibaho, munyihanganire. Umusore ari hano. Kumbe ubanza konti bayifunguye. एक अकाउंट में Ngizi miliyoni 5 z'idolari, nuramuka ubyemeye ubuzima bwawe buraza guhita buhinduka. Dollars तुम्हारे Iyi kode iri muri Mauritius. मेरे हाथ चमके वहां तुम्हारी किस्मत। Nituramuka dukojejeho urutoki byonyine tumaze kwemeranya, ubuzima bwawe ndetse n'ahazaza hawe haraza kuba hahindutse. Turaza kuguhereza miliyoni 5 z'idolari. Miliyoni 5 z'idolari ni amafaranga menshi, amafaranga yaguhindurira ubuzima. Umugabo agira guca hari ako yashyize ku ruhande, gize guca aramanza arabereka. Abagabo nabo bari gushaka Kohinoor, bari gushaka diyama. Dore diyama, abagabo baritegereza barayibona. Uretse we, niki kiri gutuma wihuta? Reka tumanze tuganire mbere. Urabona ndashonje, mfite inzara, reka tumanze dushake akantu twarya. Abdul. We Abdul, tugaruke hano sasa kuri mukecuru. दादी। Nyogoku. पे जंग लड़नी नहीं Ntabwo ngiye kurwana intambara, जा रही हूँ। ngiye guteretana gusa. Nyuma na nyuma wacishije make wa mwana we. से मर सकूं। Kano kanya ndamutse mvuye basi napfa mu mahoro, birahagije. हो जाऊंगी। Ushobora gutuma ngererwa. रुक। Ubanza sasa umukobwa itariki yemeje kuri wa musore bise Vicky Kapoor yo guteretana binyuze kuri rwa rubuga, ubanza umunsi wageze. We, buretse. ये ले। Akira. दादाजी की गाड़ी। O, imodoka ya sogokuru, mbega! तेरे दादाजी की जान थी, हाँ। Iki ni igihembo gikomeye cyane sogokuru wawe yatsindiye. Yego nyogoku. पहली डेट पर। Ndabizi mwembi ku nshuro ya mbere muri guteretana iyi niyo modoka mwagiyemo. मेरा true love. Nanjye nabonye urukundo rwa nyarwo rwa mbere इसमें मिला। muri iyi modoka. तुझे भी। Nari ndi kumwe na sogokuru wawe, niyo modoka ya mbere twagendeyemo, ndetse iriya modoka niyo modoka ya mbere nabonyemo urukundo rwa nyarwo. तेरा true love. Nawe rero uyu munsi wa mwana we, इसी में मिले। urukundo rwawe rwa nyarwo uraza kurubona muri iyi modoka. Nyogoko, bayi, warakoze. Tugaruke ku mujura sasa. तुम हमारे जाने के बाद भी खा सकते हो। We, ushobora kurya nuko tumaze kugenda, siko bimeze? Tumanze dukore deal, urarya tumaze kugenda. यार, मैं खाली पेट सोच नहीं सकता हूँ। We, ntabwo natekereza neza ndamutse mfite inzara. Ni iki cyo gutekereza? Igiciro twamaze kucemeza. एक हाथ दो, एक हाथ लो। Turagira ngo ukoreshe ikiganza kimwe uduhereze imari, natwe tukohereza amafaranga kuri konte yawe. दोनों हाथ गंदे हैं। We, ibiganza byanjye byose biranduye. Abagabo bagira guca bakora mu makoti. होती हैं। We, nimuramuka muteje ibyago igiciro kiraza kwikuba. नहीं महंगी। Gute igiciro cyakwikuba cyangwa se ngo gihende? Gute byashoboka? ये Miliyoni 5 nizo nari nabaciye. तीनों ने गलती Ariko uko muri batatu mukoze ikosa, मत है। mbise mbindura igiciro, mbise ngigira miliyoni 20 z'idolari. $1 million. Miliyoni 20 z'idolari. We, wibeshe. कीमत अब जीरो है। Kano kanya igiciro ni zeru, nta n'ijana turaguhereza. चुपचाप हीरा हमारे हवाले कर दो। Ceceka kano kanya uduhereze diyama gusa. Nutayiduhereza urareba ibirakubaho. Mujuru uri hano. नाक साफ कर लो। We, mumanze muhanagure amazuru yanyu, nimwakire. हसीन एक ड्रग है। Urabona rero mu mata babazaniye अरे मुंह से एक pink. nashyizemo uburozi. Umusaba. Mu masegonda 5 muraza kuba muri kumva mutameze neza, muramererwa nabi. Yewe, ku ruhande hari abandi bagiye hasi. अल्लाह। Mana yanjye! गई। Yewe! वो लस्सी आपकी। Amata wari wandumye nibeshe nyashyira ku yandi meza, unyihanganire. Bisobanuye ko sasa abo yateganyaga kuroga ntabwo ari bo yaroze. Thank you Abdul. Wakoze cyane Abdul. Rimwe rimwe, dore umujura, dore umujura mwene ngango, do mbaba musore vayo bundi busha yihuse cyane, afite diyama yo Kohinoor, bifuza kuyimwambura, bifuza kuyimwambura. Umwana aratangira, do do, dore umusore uri hano. Ibigabo birakurikira, ibigabo birakurikira, bashaka gutwara diyama. Diyama mbibutse niwe wayibye, ayiba mu Bwongereza ahantu harinzwe cyane. Umusore akomeza imbere, akomeza gutambura, bamukurikiye ari benshi, bamukurikiye ari benshi. Rimwe, dore umwana, dore umwana, dore ibyo akora. Bite gwe, sigara, sigara gasiya. Umusore arabangutse. Yewe, ngo ni urushi, fata umugari faya. Bagabo. Bamukurikiye ari benshi we. Dore nguriya sha, nimumufate, nimumufate. Fight we, fata umugozi, fata umugozi. Bagabo ramanza arabazirika bose, arabazirika, bashyira ku ruhande. Hey, bashaka kumurya boro, bashaka kumurya boro we. Mumubone, dore umusore uri hano, aramanza agiruca, aramanza arinaga to to to. Umusore akora aya nzayivuzamo, aya nzayivuzamo we. Rimwe sigara, umusore aramanuka. Bagabo bamukurikiye ari benshi, bamukurikiye ari benshi. Aramanza aritegereza ku ruhande, ni umusore w'ibogari, umubonye ntabwo wamenya yuko ari umujura. Ageze hano aramanza arabakwepa. Yewe bigabo byamubonye, byamubonye. Fight we, umusore arabangutse, bijyanye n'imirwanire arabyumva. Bwiki hanganye n'ibigabo, hanganye n'ibigabo bishaka kumwambura boro. Barakwereka sasa Halilini nawe ari mu nzira agiye guteretwa. Bigabo bikomeza gukurikira umusore, umusore yurira ari kuja hejuru, agize guca sasa reka nawe bagabo baramubona, yuriye ari kuzamuka hejuru y'inyubako. Mbega agatego! Kigabo kigira cyo kirakokinga umusore, aramanza aritegereza umusore, nta kindi yakoze to arasimbuka. Ya nzayivuzamo, mva kuba mfite diyama. Umusore aramanuka, bigabo bimukurikiza amasasu. Umusore yavunitse akaguru, nzayivuzamo. Icya mbere ni ipinda we, namwe nimunyigane, nimuze, ntabwo mwabishobora. Okay, sawa, bye rero. Umusore akomeza imbere, ntibyatinze batugere ku cyicaro gikuru sasa cya ICC. Yes sir. Yego nyakubahwa, batugarukiye mu Buhinde. Urabona turi ku gitutu guturuka mu biro bya Prime Minister, ndetse n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi nabo ubwabo bemeye gutanga umusada wabo bitewe n'iki kibazo cya Kohinoor. इसका असर हमारे extradition treaty पर Kandi iri bura rya Kohinoor rishobora kwangiriza amasezerano twari tugiye gusinya hagati y'igihugu cyacu cy'Ubuhinde ndetse n'Ubwongereza. हीरा ढूंढना बहुत जरूरी। Nyakubahwa, urabizi gushaka Kohinoor ni ibintu byihutirwa cyane. Ako kanya hari uwinjiye. Nyakubahwa, road पे फायरिंग हुई है। Ku muhanda wa Shimura habaye kurasanwa. तो पुलिस की problem. We, icyo ni ikibazo cy'abapolisi, niba barashe icyo ni ikibazo cy'abapolisi. Ariko nyakubahwa, देखना चाहिए। Icyiza ni uko mwaza mukareba ibyafashwe na kamera. Hey! Muze murebe videwo yafashwe. Ntibyatinze sasa reka tugaruke kuri Halilin. Ntakumana kandi ngiye guteretwa How may I help? Yego mama, twabafasha gute? Banyita Halilin. Mr. से मिलने। Ni wowe waje kureba umusore bita Mr. Vicky? आपको कैसे पता? None se ibyo bimenya gute? हमारा type. Dukunze kuba dufite amakuru ku bantu bari guteretana binyuze kuri ya website bita trulove.com. Come with me, please. Ndakwinginze ngwino, ndagusabye nimwicare. Mukobwa yaje kwishakira umugabo. Special दोस्त के बारे में कुछ भी जानना हो तो Niyagira ikintu gikomeye cyane wifuza kumenya ku musore mugiye kuganira cyangwa se mugiye gukundana, ibimuvugwaho byose, ibyo akunda n'ibyo yanga, biri kuri ako gapapuro uri kubona imbere yawe. Ugira ibihe byiza. Dore umukobwa agize guca abona Vicky, ibyo akunda n'ibyo yanga byose biba bihari, ukareba niba mwahuza. Umukobwa arategereza kumana ko kitaza, kandi njyewe ntabwo bizi yuko munda bakeneye muyomba kanawe. Mukobwa kwitegereza guca, abandi disi bafite abakunzi babo. Ako kanya ntibyatinze do umusore wacu araza. Mbibutse izina rye ntabwo turizi, icyo tuzi nuko ari umujura, yibye Kohinoor, yibye diyama ifite agaciro gakomeye cyane. Umusore ari kugenda guca yitegereje imbere, dore ngarabura umukobwa mwiza. Yo, musore yabonye umukobwa. Abakobwa mwigiye kureba umukobwa nawe ageze guca abona hari uwinjiye. Uwinjiye ninde? Mbibutse uyu mukobwa ategereje Vicky Kapoor. Agize guca abona umusore mwiza. Dore amaso y'umusore feyi ku gahuru. Yo, musore nawe ageze guca bahuza amaso. Mukobwa ahita ahaguruka, ko mana ni wowe narindegereje. Aramupepera. Musore nawe ari proud y'inenge mu buzima busanzwe. Kiriya kiganza cyangwa se kiriya gikumwe mubonye cy'uyu musore mu buzima busanzwe niko bimeze. Bakwita Vicky. Hi. Aha. I'm Vicky. Yego, banyita Vicky. Harleen. Hi. Nanjye banyita Halilin. Nice to meet you. Nziza guhura nawe Halilin. बहुत late हो। None se ni ukubera iki wakerewe? और तुम बहुत खूबसूरत हो। Mbega uburyo uri mwiza. Umva amagambo y'igisore. अभी Ah, unyihanganire nakerewe, ariko ndakwinginze icara ndagusabye. Sinzi niba uyu ari we musore wagombaga guhura na Halilin, nawe ahise avuga ngo banyita Vicky. तो None se तुम ये पहले कर चुके हो? Ibi waba warigeze ubikoraho na mbere? क्या? Iki umusore ubanza atazi ibyo ari byo. Restaurant में Kuza muri resitora with a beautiful girl. ndi kumwe n'umukobwa mwiza, nibyo uri kumbaza? Hi, ubanza sasa uyu musore atari Vicky, nta nubwo azi icyamuhuje n'uyu mukobwa ahangaha muri resitora. एक दो बार। Nshobora kuba narabikoze rimwe cyangwa nka kabiri. Dating. Oya, ndavuga guteretanira ku mbuga nkoranyambaga. Truelove.com. Kuri iriya website bita truelove.com. Truelove.com. Urubuga bita truelove.com. Kumbe sasa umusore agize guca abona umukobwa bamwise Hallelujah, abona ibyo akunda. Umukobwa akunda umuziki ndetse agakunda no kubyina, amenya yuko afite uwo baje guhura. Umusore ahita abimenya. Sasa bateretaniye ku rubuga bise truelove.com, umusore niho yabimenye. Mu yandi magambo ubanza uyu musore atari Vicky. हाँ नहीं। Oya. First time. Iyi ni inshuro ya mbere nateretanira ku mbuga nkoranyambaga. First time. Ni inshuro ya mbere. मेरा भी। Nanjye nuko. Mbega igisore kigaseka. तुमने मुझे क्यों? None se ni ukubera iki wambisemo? Really? Uravugisha ukuri? Look at you. Manze wirebe, narakurebye. But ariko photo नहीं थी। Ntabwo nigeze ngaragaza ifoto yanjye, ubyumve neza. Umusore arakotora sasa. Uyu musore ntabwo ari Vicky byange bikunde. Yego ndabizi ntabwo wigeze ushira ifoto yawe. पर ariko खूबसूरती से तुमने अपनी uburyo wisobanuye neza cyane, mbona ni byiza. I was just मैंने तो सिर्फ दो words लिखे। Ariko wa musore we, njyewe nanditse amagambo abiri gusa, ntabwo nigeze mfata umwanya wo kwisobanura cyane nk'uko uri kuvuga ngo narisobanuye. Umusore arakotora sasa. Bank receptionist. Nanditse yuko njyewe ngora muri banki ngakora kuri reception, nibyo nanditse gusa. Ibyo nibyo nanditse gusa, nta kindi nigeze nandika. Niki cyatumye umbitamo? Exactly. Yigo. इन दो शब्दों में एक Ayo magambo abiri wanditse rero, कहानी छुपी। hari inkuru ikomeye cyane yihishe inyuma y'ayo magambo abiri wanditse. किसकी कहानी? Ni inkuru yande? Mbwira nyiri inkuru. Ni inkuru नानी की। ya nyogokuru wanje. मेरी नानी भी एक Nyogokuru wanje receptionist थी। nawe yakoraga akazi ngako ukora, yakoraga muri banki, akora ku mwanya wa reception. Bank के reception पर calls receive कर करके। Nyogokuru wanje yakundaga kwitaba telefone za banki, abahamagaye bose kuri banki nyogokuru niwe wabitabaga. पोसा। Ndetse twese yaratureze. Nyuma umunsi umwe ubwo yamaraga kwitaba telefone ye ya nyuma, खुद transfer हो गई। Nyogokuru wanje yaje gupfa. Umusore uri hano ubanza ari umunyakigali n'umwesikoro wuzuye. Do agira agahinda. I'm so Sakomana ihangane. Dore amaso y'umusore urifuza kunywa iki? Ako kanya yaramenye ibyo kunywa. Umusore ahita afata icupa n'ibirahuri byose arabifata. Urifuza wine? Thank you. Urakoze cyane. Urakoze gushimira. Ntibyatinze barakwereka sasa aba polisi bari hano bakorera ICC batangira kwitegereza. Dore ngo barabona umusore wacu. Ibi ntibyafashwe na kamera. Bagize guca babona ko hinulu, babona diyama. Diyama irahenze, diyama irahenze. Hey! Aba baramubona sasa, umujura baramubona, bamaze kumenya uwo ari we. Shimla. Ari ku muhanda wa Shimula, bamaze kubivumbura. Ah, French. Ah, iyi nzoga ishobora kuba ituruka mu Bufaransa. Indian है sir. Oya, ituruka mu Buhinde, muri Nasiki. चलो। Sawa, komeza usuke, nta kibazo. Dore igisore, umusore akomeza gukebaguza ku ruhande. तो तुम बहुत travel करते। None se ukunda gutembera cyane? Yego, nkunda gutembera. दुनिया को जो बचाना है। Kugira ngo ndebe niba natabara isi. Umva amagambo y'umusore, ati ngunda gutembera kugira ngo ndebe niba natabara isi. हाँ। Ah, gute? मच्छरों से। Ah, gutabara isi ndi kwirinda mosquito cyangwa se imibu. मैं ओडोमॉस के लिए काम करता हूँ। Urabona ngora mu kigo gishinzwe kurwanya imibu, ikigo bita Odomos. Oh, mbega! और तुम? None se wowe ukunda gutembera? Umusore arabesha. नहीं। Oya, ntabwo nkunda gutembera. 10 साल की थी जब Canada Ubwo nari mfite imyaka 10, दादी मुझे यहाँ ले आई। Nyogokuru wanjye yanzanye hano duturutse muri Canada. मेरे mom dad एक Mama wanje na papa bakoze impanuka barapfa. Oh. तब से मैं यही हूँ। Kuva icyo gihe nahisemo kwibera hano, ntabwo nigeze mbona umwanya wo kuja ahandi aho ariho hose. एक दिन job quit करके Gusa umunsi umwe mfite gahunda yo kuzahagarika akazi, round the world ticket. nanjye nkagenda ngatembera mu bice bitandukanye by'isi. Umva ibyifuzo by'umukobwa: umunsi umwe nzahagarika akazi ngende. Umunsi umwe uzahagarika akazi ugende. Dore amaso. पर तुम्हें पता कैसे चलेगा कि तुम्हारा ये एक दिन None se wa mukobwa we, uwo munsi uzawumenya ute kandi uba wibereye hano? Uwo munsi uzamenya ute ko wageze uba wibereye hano igihe cyose? आ गया? Umva ikibazo cy'umusore, umukobwa disi. छोटे शहर में रहती हूँ। Urabona njyewe nduye mu mujyi muto. नहीं है मेरे लिए कि Ntabwo ari ibintu byoroshye kuba nakora icyo nshaka cyose. मैं अकेली दादी के साथ रहती Kandi mbana na nyogokuru wanjye. हूँ। उनकी भी responsibilities है। Nyogokuru wanjye, ni inshingano zanjye kuba namwitaho kuko ageze mu zabukuru. मुझ पर। Umusore arabyumva. एक दिन। None uravuga ngo umunsi umwe uzagenda uri kwita kuri nyogokuru wawe. एक दिन। Umunsi umwe nzagenda, nzahagarika akazi nkende. तो तुम्हें dancing का शौक है? None se ukunda kubyina? Yego. वाह। Oh, byiza cyane. Yego, ngwino tubyine. Oya, ntabwo byashoboka. अकेले में। Ngiye ngunda kubyina rimwe na rimwe kandi ngabyina ndi njyenyine haririni. Dore umusore, dore inseko. Basore nimwirye, nyegera. Umusore avuga mu ijwi rituje, nyegera. Dore amaso, abazi feyi neza neza. पास आओ। Nyegera. Dore igikobwa. थोड़ा। Ongera unyegere gato. Yo, haririni. तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारे ये एक दिन का मतलब है? None se wa mukobwa we, waba warigeze utekereza yuko कभी नहीं। Ibyo uvuga yuko umunsi umwe uzagenda, waba warigeze utekereza yuko uwo munsi ushobora kutabaho, ukibwira yuko umunsi umwe uzagenda ariko bikarangira utagiye? Wigeze ubitekerezaho? आज दादी की जिम्मेदारी Uyu munsi niba nyogokuru wawe ari inshingano zawe ukaba uri kumwitaho, कल husband की। Ushobora gusanga ejo hazaza uzaba uri kwita ku mugabo wawe. परसों बच्चों की। Nyuma y'ejo hazaza ugasanga uri kwita ku bana bawe. I think जो करना है ना, Ahubwo njye ndatekereza yuko वो आज करना चाहिए। Ikintu cyose wifuza gukora gikore kano kanya, uyu niwo mwanya ufite. Hey! Apana kuvuga ngo umunsi umwe ngo ibi nzabikora. Oya, icyo wifuza gukora gikore kano kanya kuko niko kanya ufite. मैं तो रोज ये मानकर निकलता हूँ कि Njye ubuzima mbaho, umunsi wose mbayeho ngufata ngaho ari wo munsi wa nyuma mbayeho. ये मेरा आखिरी दिन है, so all I have is Icyo mfite rero njyewe niyiziho एक दिन। Kandi nemera umunsi ndiho, umunsi uyu munsi tuvugana niwo munsi mbara. Ejo simba nzi ngo bimeze bite. अपनी list जिस दिन शुरू करोगी, तुम्हारा एक Dore amaso आ जाएगा। Yo, Haririna arabyumva, ariko आंखें बंद करो। Funga amaso yawe, mukobwa. Wiki, ndakwinginze, funga amaso yawe. Dore imidomo. Bakobwa, nimwirye, nimuborose, nyizera. Mukobwa yafunze amaso. Harleen. Harilini, musore aramuhamagara, aba barabyumva. This one's for you. Ati aka ni akawe. Umva ijwi. Ati ahari akayaga gake, akayaga katwaye imbumeko yanjye kayikwerekezaho. Ati none dore ibyiyumviro nagize. Ati burya watangiye kuba uwanjye, ndetse nanjye natangiye kuba uwawe. Ni amagambo y'umusore. Ati burya navumbuye yuko watangiye kuba uwanjye, ndetse nanjye ngaba uwawe. Ati gute bino byaba? Umusore arimo aribaza. Ati burya simbizi, ndetse nawe nta gitekerezo ubifiteho, gusa numva umutima wanjye watangiye kumbwira yuko watangiye kuba uwanjye, ndetse nanjye ngaba uwawe. Ni amagambo y'igisore. Ati burya natangiye kuba uwawe, ndetse nawe watangiye kuba uwanjye. Bimeze bite? Ati burya ntabwo mbizi, ndetse nawe ntabwo ubizi uburyo iki gitangazo cyabaye cyo kuba njye nawe twahuye. Umva amagambo y'umusore. Basore, nimwirye. Ati burya natangiye kuba uwawe, ndetse nawe watangiye kuba uwanjye. Ati navumbuye yuko natangiye kuba uwawe, ndetse nawe ukaba uwanjye. Uyu musore, amazina y'inyakuri bamwita Hrithik Roshan, afite imyaka 51, afite abana babiri. Uyu mukobwa, amazina y'inyakuri bakamwita Katrina Kaif. Mwibuke muri filime nyinshi yakinye. Umusore uriya narabyina, mu buzima busanzwe muramuzi, Hrithik Roshan. Ati burya rimwe na rimwe umutima wanjye urambwira ngo iki nicyo kirere cyonyine ugomba kugumamo, ikirere ugomba kubonamo ubuzima bwuzuye, ubuzima bwiza. Umva amagambo y'umusore. Umusore arabyina. Hrithik Roshan, amazina y'inyakuri. Twende basi. Ati burya natangiye kuba uwawe, ndetse nawe watangiye kuba uwanjye. Ati navumbuye yuko natangiye kuba uwawe, ndetse nawe ukaba uwanjye. Ati hano hari akayaga gake, akayaga katwaye imbumeko yanjye, kagatwara imbumeko yanjye kayerekeza kuri wowe. Dore amagambo y'umusore. Ati none dore ibyiyumviro nagize. Ati burya watangiye. Umusore yafashe umukobwa, batangira kubyina. Umukobwa bamwise Harleen, ni inshuro ya mbere bahuye. Kurikira unarebe. Twende basi. Ati burya natangiye kuba uwawe, ndetse nawe watangiye kuba uwanjye. Hrithik Roshan mu buzima busanzwe ni umubyinnyi ukomeye cyane. Ati burya watangiye kuba uwanjye, ndetse nanjye natangiye kuba uwawe. Niyo magambo asubiwemo. Nje mwumve banyita mudasobwa mugasobanuye kwa number 1. Umusore agize guca sasa abona abagabo batangiye kumusatira, aba barimo baramushakisha. Umusore afite diyama ihenze cyane. Agize guca sasa umukobwa mumena y'ico kunywa. Ihangane uje mu bwogero wiyiteho, turaza gusubira mu mwanya. Harleen ahita acaho. Umusore aja ku gakapu k'umukobwa abikamo diyama. Bullet! Umusore akiri hano, bigabo byamubonye. Dore umwana ngarakwepa. Tumaze kubona mbega uburyo igisura ari cyiza. कि सारी लड़कियां जल के मर जाएंगी। Yawe! Rimwe! तुम्हें नहीं लगता एक दिन का मतलब है? Ntukibwire ngo utekereze uwo munsi watekerezaga ngo umunsi umwe uzagenda, ushobora gusanga uwo munsi utariho, utazigera ubaho. Umukobwa akibuka amagambo umusore amaze kumubwira. Ndatekereza niba hari ikintu ugomba gukora, gikore kano kanya. Mbege gisore. कि Biki? कितना शांत। Mbega uburyo ari umusore uri calme! Dore bari kwita calme, igisore gicisha make rimwe. Dore ucisha make gasi gasiya sore nta mikino afite, umusore ufite imico. Dore wari kuvuga ngo afite imico, dore ibyo akora. He's Halili ni sahani. ये वक्त Uriya musore aravugisha ukuri. Yewe umusore, bigabo ni byinshi. Umusore isasu rimwe ryaramufashe. Sasa bigabo ni byinshi byamukurikiye, birifuza diyama. Hey! Umusore afite diyama ihenze, aba bagize guca baramubura, baramubura. Mbega ruriya rubuga ndarushimira, turulabe.com, ndagushimira. Umukobwa avayo sasa, ageze hano asanga ibintu byadogeye. ये सब क्या है? Ibi byose ni iki? truelove.com है madam. Ibi byose byatewe na wa mukunzi mwahuriye kuri truelove.com. Harleen. Halilini. Vicky. Ninjye bita Vicky. मैं so sorry हूँ। Umbabarire. का टायर भी Telefone yanjye yari yapfuye ndetse n'imodoka igira ikibazo. Ninjye Vicky wakubwiye ngo ni Vicky yakubeshaga. Sasa Vicky wa nyawe nibwo yarakihagera. वो विकी कहाँ है? None se wa musore wiyitaga Vicky ari he? Mbibutse, uyu mukobwa aje yamukunze, dore ibyo yasize. Urishura, reka nawe. लंबा। Mbega uburyo ari birebire! Furniture का बिल कौन भरेगा? None se ninde uraza kwishura ibikoresho byangiritse? पैसे तो आपको देने पड़ेंगे। Ni uncle wawe cyangwa ni wowe? Madam. Ugomba kwishura. Umukobwa asubije ubwenge inyuma sasa, yibuka umusore waje akaba vice president muri ya banki yabo ya Shimura. Yibuka ari kumuvugisha, amubwira yuko iyi banki ari iya uncle we. Yibutse yifuzaga yuko bakundana. मामा जी का है। चाचा नहीं है। Ni uncle. Umukobwa yiruca akira. ये उनका कार्ड है। Iyi karita urabona nimero ya uncle, umuhamagare niwe uraza kukwishura. Amuhereza sasa ikarita ya wa musore bise Kalani Saxena wabaye vice president. Umukobwa yaratashe. Ruriya rubuga सामने आ गया। Ntabwo ndetse kongera kurusubiraho, kiriya ninkibona turicana. Yewe umukobwa agize guca, hari uwo yagonze ari gutaha, hari uwo yagonze. Mana yanjye! I'm sorry. Umbabarire. आप ठीक है? Umeze neza? Yego, meze neza. Hi. Ni wowe, umeze ute? Rajveer. Banyita Rajivili. Mera- Wiki, iryo niryo zina ryanje, mana. झूठ के बाद ये सच है। Urabona ngiye kwizera nyuma y'ibinyoma byose wambeshe? बाकी सब Nakubeshe ngubesha izina gusa, ariko ibindi byose nakubwiye ni ibyanyabyo. Okay, ndumva aho uri rero, buretse isegonda, ariko mana. जरूरत है। Doctor की Ukeneye umuganga? Oya, singeneye umuganga. का Ahubwo एक क्या? Ahubwo iki? 21। Ngeneye bisou. Yes. Bisou. तुम पागल हो। Uri umusazi, ndagiye kano kanya. तुम्हें डॉक्टर की जरूरत है। Njye ndimo ndakubwira ngo ukeneye muganga, ariko ntabwo ushaka kunyumva. के साथ रेस्टोरेंट में देख चुके We batubonye turi kumwe muri kariya karesitora. कौन? Bande? सोचते कि तुम कुछ जानती हो। Baraza gutekereza yuko rero hari ikintu uzi. मैं क्या जानती हूँ? Niki nzi? पर वो ये नहीं जानते। Nta kintu na kimwe uzi. वो नहीं जानती Ariko bo ntabwo bazi yuko nta kintu na kimwe uzi. कि मैं कुछ जानती हूँ। Bazi yuko nta kintu na kimwe nzi, ntabwo baraza kubimenya. नहीं, वो ये सोचते Oya. कि तुम कुछ जानती हो, पर Baraza kwibwira yuko hari ikintu uzi, वो ये नहीं जानते कि तुम कुछ नहीं जानती। Ariko ntabwo bazi yuko nta kintu na kimwe uzi. मैं क्या जानती हूँ? Ngo iki? नहीं। तो वो ये जानती है क्या? Uvuze ngo iki? Njye nta kintu na kimwe nzi. मैं इस We tuza. Confusion से मर जाऊंगा। Iri sasu ntabwo rishobora kunyica, ariko amagambo yawe arimo arandera urujijo. Harleen Sahani. Halilini Sahani. तो तुम कह रहे हो कि वो लड़की Urimo uravuga yuko uwo mukobwa yari ari kumwe n'uyu musore? Yego nyakubahwa. Card है sir. Ndetse iyi ni ikarita ya uncle we. Ndakwinginze mumfashe Karan Singh. kwishyura ibyo bangirije Kalani Saxena. Hey! Mbibutse, umukobwa atanze ikarita. Manzi unyumve neza. मैंने कुछ चुराया है। Hari ikintu nibye. Ngo iki? Do. गोली मैंने निकाल दी है, सीना बाकी है। Ngiye gukora ibishoboka byose nguremo isasu, nawe icyo urakora uraza kudoda, sibyo? तो Ntabwo nabishobora. Akira ngo ufate itoroshi, noneho ndaza kubyikorera, wo komeza utoroshi. मुझसे नहीं होगा। Ibi ntabwo mbimenyereye. Gerageza, gerageza, torosha gusa, ndikuriramo isasu ndetse ndaza no kudoda. Umusore mbibutse bamurashe. Steady, steady. Guco steady. Atangira kudoda, umukobwa akikanga. Byiza cyane. Excellent. आज तक किसी को टॉर्च इतनी परफेक्टली पकड़ते हुए नहीं देखा। Thanks. Urakoze cyane gushima. Steady, steady. Komeza guco, komeza guco, komeza guco. Umusore agera guca mu gakapu k'umukobwa, mbibutse rimwe yari yabitse ya diyama, ahita ayikurayo yihuse cyane. Sawa, nabisoje. ये लो पानी। Akira, afata icyo kunywa. Umusore ariyambura, kwiyambura umukobwa yitegereze mbaba, mbega umusore kofe kandi cyape njyewe ehe. Umusore yakoze umubiri da he. इसमें क्या था? N'ibiki washyizemo? कौन हो तुम? Ubundi urinde? Rajveer Nanda. Banyita Rajveer Nanda. International criminal. Umunyabyaha mpuzamahanga. Psychopathic schizophrenic. Ubwo rero nagukoresheje nk'umuntu ugomba kumfasha muri ibi byaha nari ndi gukora. Psychiatric help. Nari ngeneye ubufasha bwawe. Ngwiki? नहीं, पर वो ऐसा कहेंगे। पानी में क्या था? None se n'iki wavanze muri aya mazi? Nashyizemo imiti igabanya uburibwe, yaratuma uryama neza. Kubera iki? Now listen to me. Ndagira ngo unyumve neza kano kanya. दो तरह के लोग तुम्हारे पास आएंगे। Hari ubwoko bw'abantu babiri buraza kugukurikirana bukakubaza ibibazo. एक Aba mbere union से baraza kuba ari abakozi ba leta. और दूसरे Aba kabiri ntabwo baraba ari abakozi ba leta. Abo bose rero baraza bari kukubaza ibibazo, bari kukumbazaho. जब तुम उन्हें कुछ नहीं बताओगे Nibakumbazaho ntugire ikintu ubabwire yuko utanzi. कि वो तुम्हें एक महफूज जगह ले जा। Nuramuka ubasubije yuko utanzi, barakubwira ngo bagiye kugutwara bakujane ahantu hatekanye kurusha ahandi. महफूज को ऐसे None se kubera icyo uri kubivuga ugize guca? Nyumva neza. में वो तुम्हें ले जाएंगे। Imodoka baraza kugutwaramo hari imbunda iraza kuba ihishemo imbunda. तो लेफ्ट सीट के Iyo modoka niba ari ubwoko bwa Skoda, नीचे imbunda iraza kuba iri ibumoso. और अगर टोयोटा हुई Ariko naba ari Toyota, imbunda iraza kuba ari iburyo. संभाल के निकालना। Uzafata imbunda rero ubakange जाना kugira ngo urebe niba wacika. और अगर मेरे बारे में कुछ पूछें तो Nibaramuka bakumbajijeho uraza kubasubiza ngo iki? Bamaze kumuha imiti, ntabwo mbizi, ndaza kuvuga yuko ndakuzi, बिल्कुल नहीं जान। ndaza kuvuga yuko ndakuzi. Byiza cyane, byiza cyane rwose. Perfect nyiribisiga. Perfect. Yawe! मैं कुछ नहीं जानता। Nta kintu na kimwe nzi, ndakwinginze reka ngende. Shaobi ari he? को भी नहीं जानता। Uwo mugabo muri kuvuga bita Shaobi ntabwo muzi, mbabarira. की कसम। Ndarahira kuri anko wanjye, kandi anko aracyari muzima. मतलब है Harleen Iriya kode bari kuvuga ngo Halilin bank receptionist. Bank receptionist. कौन सा code? Iyo ni iyihe kode? Harleen? Halilin कोई code word नहीं है। Iyo ntabwo ari kode. Receptionist का नाम हरलीन है। हाँ। Uwo ni umukobwa bita Halilin, akora muri banki yacu, akora ku mwanya wa reception. Uyu arabimenya, amenye ko Halilin atari kode, barimo barabakurikirana. Mbaba. Morning ma'am. Waramutse mama. Umukobwa arikomereza. Bye. Bose waramutse, waramutse. Iki kigira ngo baragihamagaye sasa ngo iki? Njyewe bose ari kuri telefone. Yego. Gikuramo inkweto. Kigize ngo bose aragihamagaye. Kiramanuka. Uyu guhindukira guca. क्या हिमाकत है? We ubwo ni bwo ry'inyabaki. चल गया। Bose yaducitse, yabacitse. करने कौन गया Mwifuzaga kumufasha kumufata. कर हीरा लेना था। Icyo mwagombaga gukora ni ukugenda mukamwishyura nawe akabahereza diyama. Shoaib ने Nibyo mwagombaga gukora gusa. जबरदस्ती लेने की कोशिश Shoaib yagerageje kuyimwambura ku mbaraga ariko ntabwo yabishoboye. लड़की भी थी। Bose uriya muhungu hari umukobwa bari bari kumwe, uyu arabimenya. Uyu mugabo twamaze kubona yuko akorana na Omar Zafari. Ntibyatinze tugarukiye kuri Halilini. Umukobwa abyutse sasa abona kuri rya cupa yanyoye handitseho ngo sorry. Hari agapapuro gahari kanditseho ngo sorry. Ariko mana, umukobwa araryama. लगता कि तुम्हारा ये एक दिन का मतलब है। None se waba warigeze utekereza yuko ibyo wibwira ngo umunsi umwe uzagenda, waba warigeze utekereza ko uwo munsi ushobora kutabaho? Umukobwa atangira kwibuka, ariko mana, kiriya gisore kivuga ngo feyi. अपनी लिस्ट जिस दिन तुम्हारा एक दिन। Umukobwa akomeza kwibuka, akibuka ibihe bagiranye ari kumwe n'umusore. Kurikira unarebe. Ariko mana, feyi nyogokuru ahita aza. क्या बात है? Ni ikihe kibazo? बस कब आई? Watashe ryari mu ijoro ryashize? Nyogokuru arabibona अरे बे ahita yicara. मैं तेरे माँ बाप की Ntabwo njyewe ndi umukecuru ng'ababyeyi bawe, sindi uwa kera ng'ababyeyi bawe, nzi ubwenge. Mbwira ninde? Rajveer. Yarinde Rajveer. झूठ था। Nakubeshye, nakubeshye izina gusa, ariko ndarahira ibindi byose nakubwiye byari ukuri. Ariko mana, mbega igisore, ntabwo nzi izina rye. Biratangaje, mwamaranye ijoro ryose none ngo ntabwo uzi izina rye. Nubwo ndi umunyamugi utangiye kunshanga. समझ गई। Ndabyumva. Nyuma na nyuma umutima wawe wibwe. Mbega byiza. Nyogokuru yifuzaga yuko uyu mukobwa disi yabona umusore bakundana. Kurikira unarebe. Kandi babyeyi, mukobwa nta kindi yakoze, dore ngo aratangira gufotoramo disi akabona ari kumwe n'umusore. Mukobwa ni mwiza, Katalin Kaif amazina ye nyakuri. Ati burya mu mutima wanje hari harimo umwanya muto, ariko waraje umwanya wose urawutwara, uwutwara bitagusabye ikode. Nta kintu na kimwe nagombaga kuvuga. Gake gake nabonye umushitsi ndari nageze nitegura. Ati burya sinzi igihe ndetse sinzi n'uburyo waje mu buzima bwanje. Ati mbega uburyo imitima yacu yongorerana. Umukobwa yakunze. Ati burya sinzi igihe ndetse sinzi n'uburyo waje mu buzima bwanje. Ati mbega uburyo imitima yacu yongorerana. Ni amagambo y'akaririmbo. Ati burya mu mutima wanje hari harimo umwanya muto, ariko uwo mwanya waraje urawutwara, uwutwara bitagusabye ikode. Nta n'ikintu nagombaga kuvuga. Ati bitunguranye nabonye umushitsi ndari niteguye, cyangwa se umushitsi ndatumiye. Katalin Kaif amazina ye nyakuri. Uyu musore bakamwita Hrithik Roshan, afite imyaka 51. Uyu musore mu buzima busanzwe arabyina, mu Buhinde baramuzi, ni mubi cyane. Afite abana babiri, umuhungu n'umukobwa. बदलूं मैं रंग कितने खाम खाम उड़ा उड़ा बन के गुब्बारा। Umva ijwi ry'umusore। हौले हौले तूने पुकारा जहाँ भी वहाँ ये जाए। चलो चलो यो आंखें नीचे, धीरे धीरे ये तेरे पीछे, जरा जरा ये खींचे खींचे, देखो ना देखो हमको ना खबर कब कैसे। Ati burya sinzi igihe n'uburyo waje mu buzima bwanje. Ni amagambo y'akaririmbo. Ati mbega uburyo imitima yacu yongorerana. Yo. Mukobwa gafotora bibereye mu isi yabo. Ariko mana feyi. Basore mwige kureba. Ati burya mvuga bitewe nawe. नई जगह Nsigaye ndabona isi yose imeze nk'ahantu hashya. तेरी वजह से है Nanjye mvuga bitewe nawe. Ati nsigaye ndabona isi yose खबर और ari nshya kuri nshya bitewe nawe. हुआ जो हुआ Yo. देखो अभी तो छोड़ो तुम भी अब ये बहाना तो Umva ijwi. दिल के बदले दिल नजराना दो Ati burya mbereza impano y'umutima wawe. उफ मेरे दिल में थोड़ी खा Ndetse mu mutima wanje yari ari mu mwanya muto waraje urawufata. कब कैसे आया Ndetse sinzi uburyo waje n'igihe waziye mu buzima bwanjye. दिल से खुशबू Ati mbega uburyo imitima yacu yongorerana. Kathleen Kaif. मेरे दिल में थोड़ी Kumbe umukobwa yabitekerezaga disi ari ku kazi. खाली सी जगह O madam We madamu, O madam madamu we, niki kiri kuja mbere? Phone बज रहा है तुम्हारा Aha turi muri office ntabwo ari iwawe. Itaba telefone. Aricara ikomana. Hello bank Hello, muravugana n'umukozi guturuka muri banki ya Shimla. Wrong number Mutwihanganire wibeshe nimero. Agize guca rikanga. Hey! Abakozi ba ICC bamugezeho. Nabafasha gute? खोलना है Fungura. Ji Fungura iki? बहुत बड़ा account खोलना होगा Fungura konte nini kubera ko hari konte ikenewe gufungurwa. Nyihanganira. काम आपने किया उसके लिए Ushobora gusanga wakiriye amafaranga menshi cyane mu ijoro ryashize. Nyihanganira. Nonsense Urimo uravuga mwanda nyabaki? Maybe Ahari सिर्फ अपना अकेलापन दूर करने के लिए kugira ngo ubwigunge ubwirukane niyo mpamvu wagiye gusura ruriya rubuga hajya barwita ngo ikisha Truelove.com. barwita truelove.com. क्या होता है इस साइट पे Bundi ruriya rubuga ni ibiki bihabera? जिस साइट पे Nyakubahwa nigeze kurusura rimwe तो मामला हो जाता gusa naratunguwe. नहीं invest Oya. के लिए गया था जी investigation Nari ndi gukora iperereza gusa nyakubahwa nta kindi. Zorawar Kalra Zaruwari Kaliwari agent umukozi wa leta. आपको हमारे साथ police station चलना होगा Dukeneye kugira ngo ibibazo twakubaza वैसे आप चाहे mu byabaye mu ijoro ryashize हाँ भी कर सकते niba ubishaka turakubariza hano imbere ya buri umwe cyangwa uze tujane tuje kukubaza ibibazo bike ku byaraye bibaye mu ijoro ryashize. रात आप जिस आदमी के साथ थी वो एक international criminal है Uriya mugabo mwari muri kumwe mu ijoro ryashize ni umunyabyaha mpuzamahanga. Psychopathic schizophrenic Ashobora kuba yangoresheje mu makosa ye उसने कहा कि अब मुझे ये सब ngaba nabaye umufatanyabikorwa nawe cyangwa se umufatanyacyaha. Yambwiye yuko ariko muraza kumbaza सोचा था nk'uko nabitekerezaga. Too smart Uriya mugabo ni umunyabwenge कर रहा है वो arimo aragukoresha. Have a look Akira manzi urebe. Umukobwa baramanza baramuhereza kugira guca kumbe umusore hari ibyo yabitse mu gakapu ke. इस तरह के criminals Abanyabyaha ngaba ni babi cyane नहीं होते bashobora kwangiriza ubuzima bwawe wa mukobwa we. कर सकता है आपको Ashobora no kuba yanakuroga भी सकता है जान ले सकता है ndetse ashobora no kukwica. Byumve neza. Excuse me Nyihanganira. Police station रह गया None se ko turenze kuri police station? की जान Yego. इसलिए आपको Ubuzima bwawe kano kanya buri mu kangaratete. Tugiye kugutwara ahantu hatekanye kurusha ahandi hose. महफूज Mugiye kuntwara ahantu hatekanye. पर आप Kubera iki uri kubivuga ugize intoki guco? पूछ रही हैं। Ni ukubera iki? ऐसे ही Oya nta mpamvu yabyo. Mbibutse ibi byose niko umusore yamubwiye. Hey! कोड़ा हुई Umukobwa atangira kwibuka sasa umusore ari kumubwira ngo nibaramuka bagutwaye mu modoka bise Skoda तो left seat के नीचे umenye neza yuko imbunda nayishyize ibumoso bwawe naba ari Toyota तो right seat के नीचे umenye neza yuko iri iburyo. गाड़ी है Iyi ni ubu bwoko turimo bw'imodoka ni ubuhe? Honda की है जी Iyi bayita Hyundai. Kubera iki uri kutubaza ibibazo ngibyo? Oya nta kibazo bimeze neza. क्या देती है Bimeze neza ntugire ikibazo. Umukobwa atangira gukabakaba sasa. Atangira gukabakaba amaze kumenya ubwoko bw'imodoka bamutwayemo. Jo agize guca umukobwa. We बेचनी है ko ndi kumva wagira ngo iyi modoka ushaka kuyigurisha sha. Sorry Ko uri kuvuga ibiyivugwaho byose. पहुंच रहे हैं Turi kwerekerayo. We muhagarike imodoka. Ako kanya umukobwa batunga imbunda. Abatunga imbunda. Gun कहाँ से मिली आपको We iyo mbunda yikuye he? Iyo mbunda yikuye he? Come on. Komeza utware. Komeza utware. Bullet. मैंने नहीं किया We ntabwo ari njye ubikoze. Ntabwo ari njye urashe. Ako kanya inyuma yabo dore imodoka dore bayika. Moto musore yahageze, musore yahageze. Bari batwaye umukobwa ngo bamutwaye ahantu hatekanye. To basinga imuha, dore biri kuba mu mujyi rwagati. Abapolisi bavayo, bavayo. Umusore baramubonye, baramubonye, ntabwo agomba kubacika, ntabwo agomba kubacika we. Baramubona imbere yabo, mbaba bagize guca bahita bamubura we. Komeza utware. Umukobwa ahita akarenga imodoka y'abapolisi arayitwara we. Garura imodoka. Umukobwa aratangira sasa, umukobwa aratangira. Hey! Zinga imodoka. Umukobwa nawe imodoka arayumva, arayumva. Dore umusore ahantu ari, dore umusore ahantu ari. Agize guca abona ka Sumayiri, ariko mana mama do reka nawe yakarenze. Komeza imbere, akomeza imbere. Umusore ari hejuru ya bisi, ari hejuru ya bisi. Abapolisi basigaye we. Halilini, Halilini we. What? Iki nyegera, nyegera, nzi ko urabikora. Ngwiki nyegera, ndaza guhita nsimbukira imbere y'imodoka yawe. Umukobwa ageze guca zinga imodoka, do yitambika bisi, yitambika bisi. Umusore amanuka nabi, arya agapando, arya agapando, arya agapando. Akana karitegereza, ariko mana ni ka Sumayiri we. Dore urutsinga rugiye gucika. Icunge. Umusore acyaho, umusore acyaho yewe. Gize gukerekura umugozi, agwa ku modoka ya Haririni. Mbega kumva ku kanya barakwereka sasa mu muhanda ibigabo nabyo byamukurikiye, birimo birashaka diyama, byamukurikiye, bari kuri bike. Umusore agira uca aramanza arafungura, afungura umuryango yewe. Bullets, imodoka ijya hasi. Umusore ibyo akora arabizi, umusore azi gukoresha indwaro. Kurikira unarebe izi ni za filime z'ubwenge. Imodoka ya mbere irasigara, irasigara. Hari ikibazo unamutse ndwaye? Ja ku ruhande duhinduranye. Reka nawe ja ku ruhande, gira vuba, gira vuba, nzi ko turabikora. Dore umusore, dore umusore mu modoka yipatiramo ipate. Sasa rero ngwereke uko batwara. To dore umusore azinga imodoka bundi busha, zinga imodoka bundi busha. Ibigabo byamukurikiye ni byinshi, ni byinshi. To mbaba baya we, mumubone, mumubone umusore uri hano. Dore karitsiye bari kunyuramo yewe. Umusore atwaye imodoka, umuvuduko bari nawo, umuvuduko bari nawo. Ibigabo byabakurikiye, byabakurikiye. Kurikira unarebe. Umusore agira ucaramanza arabara, akata imodoka rimwe, icyo kirasigara, kirasigara. Umukobwa arikanga, mbaba peyi ku gahuru. Motari arakurikira, motari arakurikira. Umusore akomeza imbere, akomeza imbere. Dore umumotari, dore umumotari mwana kumbeshya. Ndakwinginze hagarika imodoka, hagarika imodoka. Ubugabo bwamukurikiye ni bwinshi, ni bwinshi bwamukurikiye. Do umusore agira uca aramanza arabara yewe, imodoka arayikata. Abamotari baje. Rajivir, Rajivir barabambara. Umusore ni umunyamibare yewe. गाड़ी से उतरना मत। Ntuve mu modoka, uranyumva neza? Agakobwa gahita kavamo ubufasha yewe. Bullets, ndi kumwe nawe, ndi kumwe nawe, mbabarira, ndi kumwe nawe. क्या कहा था? गाड़ी से मत उतरना। Nari ngubwiye ngo iki ngo ndimve mu modoka kubera icyo bikoze. Understand? Haririni manzu nyumve. साथ महफूज इनके साथ। Ugomba kumenya yuko igihe cyose turi kumwe ariho ubutekanye. Higo yego, akira fata kano kantu kamfashe guca ngwereke. Bajya rimwe, urakoze cyane. Umusore araza asubira mu modoka sasa. Agize guca abona imbunda zimwe nziza. Umukobwa kwitegereza, ariko mana uratunguwe, ndabyumva. तुम हीरो को मैं उन्हें समझा क्या? Wotegereza hano, ndaza kugusobanurira nyuma. Musore, vayo. मैं झूठ नहीं बोलूंगा। Ikintu ugomba kumenya, ntabwo mbesha, ngiye kubarasa. Hey! By the way, तुम गाड़ी चलाती बहुत अच्छी। Ikindi ugomba kumenya, utwara neza. तुम्हारी वजह से आज हमारी जान बची है जिस Watabaye ubuzima bwanjye uyu munsi. Really. Nifuzaga yuko wabimenya, natunguwe. Musore abamuterese yitonze cyane. Tegereza hano, nenda kugaruka, sibyo? Ariko man chapeyi. Musore avayo baya bullet bullet. Dore icyo umusore akora, afite imbunda zimwe nziza, zimwe nziza. Kabumu kabumu. Icyo umusore akora, Hrithik Roshan.